Urashaka kumenya uburyo warwanya iminkanyari? Muri kino kiganiro by'umwihariko turakubwira ku biribwa 10 byagufasha kurwanya iminkanyari ndetse no kuyikura ku mubiri wawe ukayikuraho burundu bitewe n'ibyo biribwa ukwiye kurya. Turakubwira buri kiribwa tukigusobanurire, tukubwira intungamubiri z'ingenzi dusanga muri cyo kiribwa zituma uruhu rwawe rukomeza kugira itoto, rukoroha ndetse niyo iminkanyari ikagenda ivaho ukongera ukamera neza. Muri make ni ibiribwa byiza byatuma ugira ubuzima bwiza birimo izindi ntungamubiri zigira n'ingaruka nziza ku buzima bwacu. Burya ibyo turya, ibyo tunywa bishobora gutuma tugira uruhu rubi rugasaza imburagihe cyangwa se bigatuma tugaragara nk'abantu bakuze cyane kandi tukiri bato. Niyo mpamvu rero nanone hari n'ibiribwa byatuma ugira ubuzima bwiza bigatuma ugira uruhu rwiza ndetse n'iminkanyari y'uruhu ugatandukana nayo. Ndetse nanone ibyo ni ibiribwa tugiye kuvugaho muri kino kiganiro kugira ngo umenye ibiribwa ukwiye kurya. Kugira ngo uruhu ruzane iminkanyari kabone niba waba ukiri muto, hari ibintu by'ingenzi bigera kuri 4 cyangwa se 6 bishobora gutera icyo kibazo cyangwa se byatuma ugira uruhu rufite iminkanyari, ukaba ushobora no kubigira uri muto atari ubwo ukuze cyane. Iyo uruhu rwawe rurimo gutakaza collagen, ni ubwoko bwa proteine iboneka mu ruhu rwawe ituma tugira itoto, ndetse na proteine yitwa elastin yo irimo gutagabanuka mu ruhu rwawe, bishobora gutuma ugira iminkanyari bigatuma ugaragara nk'umuntu ushaje kandi ukiri muto. Hari n'ibinyabutabire dukora mu byo twisiga, mu byo tunywa cyangwa se ibyo duhumeka bishobora gutuma uruhu rwawe rusaza, byitwa oxidative stress. Ndetse burya n'umwuma nawe ushobora gutuma tugira uruhu rwawe rufite iminkanyari kandi rushaje. Kujya ku izuba cyane rikadutwika bishobora gutuma tugira uruhu rushaje cyangwa se tugasaza rufite iminkanyari. Mu buryo bwo gusaza busanzwe ku muntu ukuze ugeze mu zabukuru nawe uruhu rwe ruzana iminkanyari. Nanone uburyo kuba ari intungamubiri zimwe na zimwe ubura ku ruhu rwawe mu mubiri wawe bishobora gutuma uruhu rwawe ruzana iminkanyari cyangwa se kugaragara nk'umuntu ushaje kandi ukiri muto. Tudatinze rero reka turebere hamwe ibiribwa bigera kuri 10 byatuma ugira uruhu rwiza ruzira iminkanyari. Ikiribwa kiza ku mwanya wa mbere ni avoka. Burya avoka ni kimwe mu biribwa bishobora kurwanya iminkanyari ndetse no kukurinda ko yaza. Avoka tuyisangamo ibinure byiza bishobora gutuma uruhu rwawe rugira itoto bizwi nka healthy fats, bituma uruhu rwawe rworoha kandi rukagira itoto. Muri avoka dusangamo vitamine E, ikaba ari vitamine y'ingenzi cyane irinda uruhu rwawe. Muri avoka dusangamo vitamine A nanone, ikaba ari vitamine y'ingenzi irinda uturemangingo tw'uruhu. Muri avoka dusangamo vitamine C, ikaba ari ingenzi nayo mu gutuma collagen ikorwa. Collagen ni ubwoko bwa proteine iboneka mu ruhu nk'uko twabivuze ituma uruhu rwawe rugira itoto. Avoka nanone ishobora gutuma uruhu rwawe rworoha rugakweduka neza kandi ikarwanya iminkanyari. Muri make avoka ni kimwe mu biribwa biza ku mwanya wa mbere mu kurwanya iminkanyari ndetse no gutuma ugira uruhu rwiza. Ikiribwa kiza ku mwanya wa kabiri cyatuma urwanya iminkanyari bigatuma ugira uruhu rwiza ni inkeri. Burya inkeri nazo ziza mu biribwa bishobora kurwanya iminkanyari ku ruhu rwawe. Inkeri zibonekamo ibyitwa antioxidant, rukaba ari ubwoko bw'ibinyabutabire birwanya iminkanyari, harimo nk'ibyitwa anthocyanins. Inkeri dusangamo proteine nyinshi ndashobora gutuma tugira uruhu rwiza. Inkeri zituma umubiri ukora collagen. Twavuze ko collagen nabwo ari ubwoko bwa proteine iboneka mu ruhu ituma tudasaza cyangwa se tukomeza kugira uruhu rwiza kabone niyo twaba dushaje. Nanone inkeri zigabanya ibyitwa inflammation mu mubiri, kandi ibi byose bikaba ari byo bitera gutuma umuntu asaza imburagihe. Ikiribwa kiza ku mwanya wa gatatu cyatuma udasaza cyangwa se cyakurinda iminkanyari ni inyama y'ifi cyangwa se ifi muri rusange. Burya amafi cyangwa se inyama y'ifi ashobora kurwanya iminkanyari ku ruhu rwacu agatuma tugira uruhu rwiza. Amafi abonekamo ibinure byiza bya omega 3, bikaba ibinure byiza bituma tugira uruhu rwiza. Amafi arwanya iminkanyari ku ruhu rwacu agatuma uruhu rwacu rukomeza kukweduka neza, bigabanya ibibazo bya inflammation mu mubiri kandi agatuma umuntu dukomeza kugira itoto. Muri make rero amafi nanone ni isoko nziza ya proteine. Proteine murabizi ko niyo ikoreshwa mu gukora collagen na elastin, ibi byose bikaba bishobora gutuma tugira uruhu rwiza. Inyama y'ifi kandi dusangamo zinc, nayo ikaba ari ingenzi cyane mu gutuma uruhu rwacu rubasha gusanwa ndetse n'uturemangingo twarwo tugasanwa mu gihe dushaje cyangwa se tugasimbuzwa mu buryo nyine bwihuse mu gihe urya inyama y'ifi. Ikiribwa kiza ku mwanya wa 4 cyatuma ugira uruhu rwiza kikakurinda iminkanyari ni ibirayi. Burya ibirayi nabyo ni isoko nziza y'intungamubiri zishobora gutuma tugira uruhu rwiza. Aho ibirayi biboneka ibyitwa beta carotene. Iyi beta carotene ni ihindurwa n'umubiri igakorwamo vitamine A. Vitamine A ikaba ari vitamine nziza ituma tugira uruhu rwiza, igatuma tubasha kubona neza.
Nanone burya ibirayi bishobora kubonekamo poroteyine nubwo bwose ari ku kigero gito, bishobora gutuma tugira uruhu rwiza ikarurinda. Muri make rero ibirayi nabyo ni byiza mu gutuma tugira uruhu rwiza, kandi nanone no kugabanya ibibazo bimwe na bimwe bishobora gutuma uruhu rwacu rwangirika. Ikiribwa cyiza ku mwanya wa gatanu cyatuma tugira uruhu rwiza ruzira iminkanyari ni ubunyobwa cyangwa se na soya. Ubunyobwa na soya buriya nabyo ni isoko nziza ya poroteyine, nayo ikoreshwa n'umubiri mu gukora elasitine ndetse na collagen. Ubunyobwa kandi dusangamo vitamine E, ikaba ari vitamine ingenzi cyane mu kurwanya uruhu, mu gutuma uruhu rwacu rudasaza, ndetse no mu gihe rwashaje cyangwa se rwagize ikibazo rwakomeretse rugasanwa vuba. Ubunyobwa ndetse na soya nanone dusangamo amavuta meza nayo tubasha gutuma tugira uruhu rwiza, tugasangamo ibinure byiza bya omega 3, twavuze ko nabyo ari byiza mu gutuma tugira uruhu rwiza. Nanone burya bikaba birinda n'uruhu rwacu kuba mu gihe rurwaye bushobora gukira vuba. Ikiribwa cyiza ku mwanya wa gatandatu cyakurinda iminkanyari ni inyanya. Burya inyanya nazo ni nziza ku ruhu rwacu, aho zikungahaye ku byitwa lycopene, nabwo ni ubwoko bw'ibinyabutare biri mu bwoko byitwa antioxidant, nabyo bituma tugira uruhu rwiza. Inyanya zibonekamo nanone lycopene nk'uko twivuze, nayo ibasha gutuma tugira uruhu rwiza ruzira iminkanyari. Inyanya zibasha gutuma collagen ikorwa ku bwinshi, nanone zikaba zishobora gutuma uruhu rwacu rudasaza cyangwa se ngo ruzane iminkanyari. Ikiribwa cyiza ku mwanya wa karindwi cyatuma gutandukana n'iminkanyari ni shokora zirabura. Burya shokora zirabura nazo ni nziza ku ruhu rwacu kubera ko nazo zishobora kurwanya iminkanyari. Shokora zirabura dusangamo ibyitwa flavonoide, nabwo ni ubwoko bw'ibinyabutabire bituma tugira uruhu rwiza. Shokora zirabura zigatuma uruhu rwacu rugira amazi ahagije, zikarwanya ibyitwa glycemic stress bishobora gutuma uruhu rwacu rusaza, nanone zikaba zishobora gutuma uruhu rwacu rworoha kandi rukaba rufite itoto. Ikiribwa cyiza ku mwanya wa 8 cyatuma tugira uruhu rwiza kandi rukeye ruzira iminkanyari ni imboga cyangwa se imboga rwatsi, cyane cyane z'umwihariko nka epinari. Burya imboga rwatsi nka epinari dusangamo vitamine A, tugasangamo vitamine C ndetse na vitamine E. Izi zikaba ari vitamine z'ingenzi zituma tugira uruhu rwiza. Izi mboga rwatsi dusangamo ibyitwa folate, nabyo bishobora gutuma utumiringo tw'uruhu tubasha gusanwa mu gihe twangiritse cyangwa se mu gihe twakomeretse. Nanone kandi bibaje zituma collagen ibasha gukorwa neza. Collagen ni ubwoko bwa proteine iboneka mu ruhu nk'uko twabivuze. Ikiribwa cyiza ku mwanya wa 9 cyatuma tugira uruhu rwiza ni icyayi cya thé vert cyangwa se green tea. Burya thé vert nayo ni nziza, dusangamo ibyitwa polyphenol, nabyo bishobora gutuma tugira uruhu rwiza. Thé vert ikagabanya ibyitwa inflammation mu mubiri, bigatuma uruhu rwacu rugira itoto, rugakweduka neza kandi ikaturinda iminkanyari. Ikiribwa cyiza ku mwanya wa 10 cyatuma dutandukana n'iminkanyari ni amagi. Burya amagi nayo ni meza ku ruhu, arwanya iminkanyari, akabonekamo collagen ndetse na proteine nyinshi. Amagi akaba akungahaye ku binyabutabire nk'ibyitwa biotin bishobora gutuma tugira uruhu rwiza, nabwo ni ubwoko bwinshi bwa vitamine zo mu bwoko bwa B. Amagi kandi dusangamo zinc ndetse n'izindi ntungamubiri zirimo nka selenium, nazo zishobora gutuma uruhu rwacu rubasha gusanwa ndetse no kumera neza rukarwanya iminkanyari. Muri make ibiribwa tukubwiye ni ibiribwa bishobora gutuma tugira uruhu rwiza ruzira iminkanyari kandi rumeze neza. Ni ibiribwa bishobora kurwanya iminkanyari bigatuma tugira uruhu rwiza kandi rugatandukana no kuba dushobora gusaza imburagihe cyangwa se dushobora kugaragara nk'abashaje kandi tukiri bato. Hari ibindi bintu wakora rero kugira ngo ugire uruhu rwiza, harimo kunywa amazi menshi ahageze, byibuze litiro 2 kugeza kuri 3 ku munsi, kurya ibiribwa bitandukanye birimo amoko atandukanye kugira ngo ubashe kubona intungamubiri zitandukanye, kwirinda kujya ku izuba igihe kirekire cyangwa se kuba izuba wajya ku izuba ku buryo ritwangiza uruhu rwawe, harimo gusinzira neza byibuze amasaha 8 ku munsi. Nanone buryo ukarinda uruhu rwawe kurusiga cyangwa se kurusiga amavuta utamenyereye cyangwa se uba washije kubona yose, ukirinda na stress kuko stress nayo iri mu bintu byangiza uruhu rwacu ku kigero kiri hejuru. Muri rusange rero uruhu rwawe ruragaburirwa, ndetse ibyo urya, ibyo uhitamo cyangwa se ibyo wisiga, menya ko bigira ingaruka ziri direct cyangwa se ziri indirect ku ruhu rwawe. Niyo mpamvu ukwiye kumenya ibyo urya, ibyo wisiga ndetse n'ibyo unywa kugira ngo ubashe kurengera uruhu rwawe, komeze kugira uruhu ruzira iminkanyari kandi rufite itoto. Niba ari bwa mbere kuri channel wakora subscribe, none ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi wabyandika hagenewe kujya comment.